nkagushishura nyine ako Tony ububona ububona uri umuntu muzima wowe ako Tony ubwo bugome bwawe mu byukuri kundi uri umudayimoni uri iki okay sawa nyine ndagutegereje uva ibintu urimo nosha kubireka ikindi ndashaka kumbwiza ukuri kw'ibintu umaze iminsi wirwamo n'impamvu uri gucenga cenga umugore wawe ukazi wawe wikandagira bitabaye ibyo nima mu ya mungu ndaza kukuraburiza ku babyeyi urabizi ko ababyeyi batubyaye ubwabo bazi neza ko wowe n'umugore mubanye neza nta ugihari ubu niwe ndimo gushakisha none mubyeyi mwiza ndakwinginze None se mana yanjye ntago nakubeshya ndashaje ndakuze use nta telefone ugira basi ngo nguhe namba zanjye umunsi ayo bya kwa telefone mfite abakecuru se nari nyifite nyaka mu mubiraye ndi guteka SEKIBI SEKIBI we ninjubana n'umuzukuru wanjye nta wundi uhaba ni shakira hano shakira hano yabaga hano naha nahanye ntawo nigeze kubona kandi sinakubona bibaza nuko Valentine atashyirirwa ahangaha n'ibyo byose niwe nakabibajije ariko ubundi ntabwo arataha Valentine komangoma se bakubaza niba atarataha hano ni bwami ataha se ntabwo tuvuga mu kigo kimwe ariko hano amajire se simbanyarubwega se bwakiza bwakiza Ari guhindura none? Ugashyize aka kanya umuhamagara mvuga ko ejo utari bwakigera. Nagize ngo mwamuhinduriye isaha yo gutaha. Oya, ni ko Valentine? Valentine? Ugagitaha? Nona, nonese ntabwo wamuhinduriye isaha? Waravuze ngo ajye agera hano saa sita, none ndi kubona saa kumi n'imwe n'igice zigeze. Nagize ngo ni wowe wamwemere kujya agataha igihe ashakiye. Ubundi bwari guhindura ari bw'igitaraha cyangwa yaje yagumana uniforme gusa Valentina Karame ihute ngwino hano kari umwami kazi se niko aya masaha ni ryari aya masaha ni ryari ubwo ngubwo urasobanura ute ku rubigeza aya masaha utarataha nibwo igitaha uvuye he uvuye he aya masaha ariko usohoye mbaza usobanurira uvuye he aya masaha nyine ku ishuri hari habaye inama twatinze izo nama batatumenyesha ni inama ki bakubabarira ko habaye inama niko nzakwice ntureba uyu nguyu aho namukosoreye asigaye atahira igihe ujya ku ishuri bwa mbere nakubwiye ngo iki sinakubwiye ko saa sita ugomba kuba uri mu nzira zitaha ahangaha ntibireze saa sita n'igice utaragera aha ntimutaha saa sita ubashize amasaha angahe asanga hari yayobye uyobona n'igitamambuga cyo kuyoba kandi ataramenya Kigali niko sobanura ubundi wari wagiye he wari wagiye he njyewe uzamenye rero ko wavuye muri uru rukuta cyawe uri kubyumva uranyumva neza nongera kugeza amasaha utarataha kurenzaho iminota 20 yonyine utaha ndabikubwiye saa saba ntizigera zigera na rimwe umunsi umwe gusa utaragera muri uru rugo nawe tuzabonana
Wowe genda uzanire telefone. Telefone. Kani kuzanire. Ye mucyumba. Iri kwisharije. Chiranga, cyangwa zamvire hano. Kambe ngenda aho nubonye umushitsi. Oya, teho, nusi umugore ni wahe? Uyu mudamu rero bimukiye hano inyuma n'uruba. Ni umuturanyi. Ubwo yari yansuye mwerekana murenzi. Ni umuturanyi. Ako deo, umuturanyi? Wowe jya uvugisha ukuri. Aka kanya ko kutangiye kujya amagore. Ubuki? Uvuze ngo aka kanya utangiye kuzana abagore use ninjye avuga cyangwa hari uwundi wenda wajye ureka mwashungishije ibiki umuturanye n'iki n'ibiki akoze fofo kuba unsanganye nawe umuntu w'umuturanye kuza nka mwere ku murwaye ndwaje urumva icyo ari ikibazo kuko ibintu byose ubushaka kubikomeza fofo nangu umuntu mbeshya umbwiye ati wenda ndakubeshya ngiye wenda wenda yari yaje kusura gutya na gutya byagutwara iki bitse kumbeshya ngo umuturanye n'iki n'ibiki umva nkubwiza nuye hano inyuma uyu musore yaje kuvoma kuko njye mba mu gipangu kibamo amazi yaje kuvoma ambwira ko afite umuntu babana urwanye ndavuga nk'umuntu duturanye ntago nabura kutaza kumusura none wowe ndabona ubigize big deal sinzi Francis kuki uteye ukongoko kubera gutishisha make wagiye witonduka reka guhubuka nacyo reka ngende ubwo yakoze Bansezera se sin. Ubwo murabe. Ese wundi mudadagira nkubwire ngo kwiyamye muri urugo. Niba nakubeshye ko ari umusore ntabwo ari umusore ese wundi yabarigeza kujya ko afite umwana so imarira iki nge nawe dufitanye umwana urumva neza ntabwo bindeba ntabwo najya kumwinjira mu buzima bwe ngo ndajya kumubaza amateshwa nkayo umva ye niba mufite none se kwisirimasirima nga mu rugo rushaka iki ubushaka akumenye ndimo mbura nawe iki ndirwa mbura nawe iki ndakwiye kugira ngo uyu ntabwo ari umusore kuza kwishinjashinja urumva niba nta n'umugabo ufite ujye kubushaka cyangwa usubire iyo wabaga urumva neza yego naye afite yasubizeyo nayabura ikindi gihe azajya amenya ko agomba kuba yitse kuyafatira kuyafata mu rugo azayifatire nawe usanga udahari ikindi gihe ajya amenya kubyitaho none yikurikira amajerekani yiwe cyangwa twenye gutwere ndamugurira n'andi mutware Yose nayazana aje kuvomayo nayo zongere ugurandi ubwo nyina ajya gusanga mu rugo iwawe ariko wowe kujya kuzanga ntabyo chaka urumva neza n'umupapa afite umwana cyo kuzomwe akabagurisha igenda bazereka niba ruko ese ubundi ko runo rugo ari kuva mu rugwanje wundi mfite uburenganzira ko rugo umugabo urimo twarabyaranye ubundi ndirinda nkubwira ubizi uto ko atari umugabo wanjye
mwaraganiriye mureka nkureke mwaraganiriye nkureke ubwo nayo makuru ako ni mashya ubizite kugira ngo mwabyaranye nuso uko buri nuso bya eh mbamba sap sap bro nemo kwibaza ese waje ryari Bakunzi ba filime Nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya y'agahebuzo yitwa My Life in High School. Iri guca kuri YouTube channel yitwa MNTV Show. Nyarukira uyu wa mbere mukwireba kugwa kakanya tuvugana. Yahageze. See?